Week-end riche en couleurs. Et c'est parti, Madame Georgette. Salutations à vous, Geneviève. DJ, est-ce qu'on peut partir avec un morceau musical de l'autre côté de la... Ndio mwenye amenituma hapa niwapatie salamu, niwapatie na pole. Mnajua tuko mois de mars, si ndio? Le 8 mars tulikuwa hapa na manifestation ya Journée internationale de la femme. Sasa tulichama imepanga kuendelesha maaktivite kwa hii ma relation amicale entre nos communautés zinaishi hapa. Maana kisi mko hapa wakifika hii maji ili tupendane. Bakubwa chama unione mmoja tunaona nani? Bakubwa chama wanawapenda na wanawasalimia na wanawaencourage. Juu ya nini? Cheze maji. Ili sasa mtacheza. Mcheze mzuri na kwa hiyo hizi tutaendelesha maji. Basi hizo ni balitika ndio tunaambia wanamuke. Wasalimia na wapatia maji na basi kaza. byukuri ngaragaze view yanjye cyangwa se igitekerezo cyanjye kuri iki kintu cyo kuba leta ya Kongo iri gufunga abasirikare noneho abasirikare bayo twari tuzi ko mu byukuri niba hari intwari leta ya Kongo ifite n'aba ba Chiko Chitambwe nabo barimo kubera ko nabantu bari mu basirikare bakuru barwanye bagerageje bagashimashima kuri M23 nubwo bananiwe ariko nta bandi basirikare tuzi leta ya Kongo ifite inyuma. So ni ikigaragaza rero ko nkuko Mujaba yari afite yaravuze nuko aba bantu barimo gutsindwa 100%. Ikibigaragaza nuko ingabo zimwe ziri gufungwa ndetse nabo hejuru. Hanyuma ngewe nk'ubutumwa nabahereza cyangwa se nk'inama nababwira nuko basohoka muri iriya leta bagasanga M23 yarabakira rwose kuko nubwo tutabakeneye ntabwo tubakeneye, by the way ntabwo M23 bakeneye, ahubwo mu rwego rwo kugira ngo basove ubuzima bwabo nuko basanga M23 na cyane ko ibyirwanira ari ukuri, ibirwanira icyo ihagarariye ari ukugira ngo abo Rwanda bose abantu babeho. So rero uje yigana wese mbwe yitandukanyije n'ikibi nta cyatumita mwakira. Naho ubundi bari baratsinzwe aho bigeze namwe murahabona, n'abandi baraje babafunge n'abandi kandi biri kuba ari uko biri hariya muri Nord Kivu biraje bizagere n'ahandi, nibihagera ubwo muzumva rwose mu by'ukuri muzabyumva. Abazafunga ukuntu azaba ari benshi, n'abaza joininga M23 nabo bazaba ari benshi. Ubu ngubu biracyari bitoto cyangwa se biracyari ibintu bike cyane, ariko mu minsi iri imbere twiteze minisani ukunda kuvuga ngo imvura ngo irimo ngo nyirabyo imvura igicu kirakubye. Twiteze rwose imvura izagwa mu minsi iri imbere, noneho hagati muri kiriya gisirikare cyangwa bavandimwe, ariko mu by'ukuri bari abantu bafite ibibazo murakoze. Arakoze Sukana ngahe ku bitekerezo byiza. Reka twumve Steve Mugaza
urabohotse Steve Mugaza. Ya murakoze kumpa ijambo kandi Michael wakoze guhostinga iyi space ngo tumenye amakuru. Mu by'ukuri nje ntabwo mvuga byinshi nisho abandi babivuze, ariko inshuro nshaka kuvuga ko iyi ni sinye nziza nje noco novuga ku ruhande rwa M23 n'abakunzi bayo. Ni sinye nziza igaragaza ko umwanzi akomeje gutsindwa. Yakuba bahamagaza abantu bangana kuriya, harimo abagenerale bari bayoboye igisirikare ku rwego rwo hejuru kuriya, bakaba bari kwitaba, bakaba daboro bahunga batagwanye, hakaba nari amakesi yo kugenda gufungwa. Ni intsinzi ikomeye kuri M23. So nje ndumva kabisa ni ikintu cyo kwishimira, nikigaragaza ko M23 iri mu kugenda itsinda uko buca nuko bwije. Ikindi kandi ku ruhande rw'umwanzi mu by'ukuri leta ya Congo, ibi nibigaragara ku rugamba rwabananiye. Daboro hariho guhunga batagwanye, kandi bagata ahantu hakomeye nka Rwindi, buriya ni ahantu hagize cyane, hari strategique cyane. So rero kuba bahunze bagahunga batagwanye kuri rura rwego ni ikintu kabisa kigaragaza imbaraga za M23. So nje nkavuga kabisa ni ikintu cyo kwishimira, naho aba victime nk'uko tuvuga abantu bazohagira mu by'ukuri nk'abasirikare bavuga ururimi rw'ikinyarwanda, ari abatutsi bo muri Nord n'abandi bose bo muri Nord bavuga ikinyarwanda, n'abanyamurenge muri rusange. Umuntu ukiri muri la situation ukiri muri leta hariya ni nko guhagarara ku bugi bw'umupanga ukabuhagararaho. So mu by'ukuri abantu bari muri leta bari hariya bari mu migwano na M23 bavuga ururimi nkuru turi kuvuga, mu by'ukuri bafite ikibazo kitoroshe. Abo ngabo ntabwo bazoreka kugira ikibazo, kuko bari mu kibazo ikizoba cyacu cyose. N'ubu n'abari bose bagizeho bakagira abo bavuga ati ni runaka niwe muzumva ngo bashize bazovuga ko ari we wabagambaniye, ntibazobora kubibashira, uzosanga nibo tujuru bagiye bambika amabara. Kandi turabizi twese ko atari bo, nabo baba babizi ko atari bo, ko ariko tujuru ibi byose bizaba biba ibara ryabaye, abari bo barishiraho. Ubone nka kuriya Chiko arigarukiye asubiye muri deployment ziwe, bafashe undi muntu uvuga ikinyarwanda niwe bashize iyo case. So mu by'ukuri abavandimwe bacu bakiri muri leta mu gisirikare cya Congo bagomba kugira ubwenge, bagasanga abandi atari uko nguko bari mu mazi abira. Murakoze. Urakoze cyane Mugaza, bakomeje gutanga ibitekerezo. Reka dusabe n'abandi bazamuke. Ese niki cyaba cihishe inyuma? Ese kino nico gihe cyo gufungwa abasirikare bakuru ba FARDC? Iyo niyo sije turi kuganiraho, dusaba abantu bazamuke. Gusa njewe ntekereza ko kino gihe atari cyo gihe cyo gufungwa, ko gufungwa kwabo niko gisegeti n'imbaraga kuri M23, ariko ni n'ubugwari kuri leta ya Congo. Kumva umusirikare wakoreye igihugu akacitangira akagwana, ariko baje kumuhemba bakamuhemba gufungwa. Ibi nivyo tuhora tuvuga, ubuyoborere bubi cyangwa ubuyobozi bubi bwa leta ya gisegeti, yumva yuko ibintu byose bashobora kuyobora kuri dictature, badashobora gushira mu gaciro. Birasanzwe mu gisirikare ko ushobora kugwana ukarushwa imbaraga, ariko kumva yuko bagomba kubafunga ni byiza kuri M23, ni byiza kuri AFC, ni byiza ku muntu wese utumva leta ya Kinshasa, ariko ngatekereza ko ari na big defeat kuri leta ya Kinshasa. Reka dusabe abantu bakomeze bazamuke. Ngiye kubaza mu bijabo ikibazo kimwe nuko minister yamanutse nabwiye kumubaza. Yavuze ati Chita uyu general arashobora kudafungwa, ahubwo hari abarwandofone bari muri target hariya muri bari Rwindi, wenda akaba ari bazafungwa. Ariko se twibaze kino kibazo mu gihe baye ngombwa kuko uyu general afungwa, ikibazo canje wenda nabaza mu bijabo sero na analyse ziwe.
wenda afunzwe hari n'abandi bazamukurikira, bizatera iyihe polemike mu gisirikare cya FARDC kiri hariya muri Noro, bizongera imbaraga mu gihe bazazana abandi bashasha cyangwa se bizaca intege n'abazaba basigaye mu buryo hazavamo gutsindwa cyane kurusha uko wenda leta itekereza, kuko gutsindwa kwabo bizaturutse kuri generale. Ese ubu siho bashobora kwinjiza gutuma batakaza imbaraga nyinshi kurusha kutamufunga ndetse no kudafunga abo bandi bahigiye wenda bashakira muri icyo kibazo cyabaye. Urazumva gutegura ijabo mu gihe wenda bafunze uyu mugenerale. Twari twati nani minisiteri yavuze kuko atabona ko generale ashobora kumufunga, ahubwo hari abo bashakisha, none bibaye ngombwa ko generale bamufunga. Urabona kuko bitatera ikibazo kuri tere. mu bijabo nibo basubije, wafungura mike ugasubiza. Nimba Mugaza Steve yanumvishe nawe yagisubiza, wenda mu bijabo nimba baye bise nimba bishakira cyangwa se ukanangaye nuko yamanutse. Mugaza Steve Yego ikibazo nabaje wasubiramo gakeya. nabajije minisitiri yavuze ngo iwe ntabona kuko hari ugufungwa kwa uyu generale ashobora kudafungwa, ahubwo bashobora kuba hari abandi bari inyuma bari targeted, bari muri target, bari suspected, wenda bashobora kuvuga ati reka tube dufashe generale just for information, ariko bazakurikirana wenda aba rwandofone bagafungwa nawe yofungwa. Ariko tukavuga ati se mugiye wafunzwe, urabona atari ugutakaza kwa FARDC kuri tere, cyangwa se hari izindi mbaraga bashobora kongera zikaza ziruta izaciko, noneho bakigarura uduce bari batakaje mu gihe ciwe. Ya urakoze. Okay, nje ukuntu ntekereza nkeretse nyine hakaba ibintu ciko niwe wari uyoboye biriya bice, kandi mwumvishe n'abaturage bari gusakuza bavuga ko bahunze bagiye batagwanye baragenda nyine nani batikigo baragenda baja kurinda, sinibuka ahantu bavuga bagiye kurinda. So amakosa ciko yakoze mu zukuri aragaragara, ni umusirikare ni umugenerale wari uyoboye yarahunze, bahunga batanarwanye. So ibyo ngibyo agomba kubifungira. So bagize undi rero babishiraho, okay, ni kari akarengane, haramutse undi babiryoza kaba ari kari akarengane n'ubundi abantu bahora bagira hariya, kubera uko abantu basa, kubera ururimi abantu bavuga, byaba ariko bimeze. Ariko ibyo ciko yakoze mu zukuri ni ibintu abantu bose babonye, n'abaturage baragumutse muri kari gace, agomba kubihanirwa ku giti ciwe kuko ni wari uyoboye. So bagize undi babishiraho rero kaba ari akarengane mu kandi. Ni nguko nje mbyumva. ariko se mwabagabo mwe, reka mwihangane mbabaze kano kantu, nubwo ni ikibazo kimwe sinzi niba munyemereye, reka mbabaze kano kantu. Mu by'ukuri niba mwarazibonye intare za Salamu ukuntu zari zimeze, tujye tuba clear, ese suka nangaye karavuga. Ikindi naringiye kwibagirwa, Michael, ikindi naringiye kwibagirwa, of course ivyo abasirikare ba FARDC bari hari muri ka gace ntabwo bareka gucika intege. D'abord kuba bafashe viongozi bakagenda bakabatwara muri buriya buryo birongera d'abord bagize ira disappointment, barahunga batanarwanye, barangije bafashe basebuje baragiye kubafunga. Of course morale barabademoralize kabisa, hari ibyo ntibyoreka kubashikira. nicyo nari kuvuga Steve, kuko ntabwo intare za Sarambwe mwarazibonye ko zari zimeze hariya. Utazi ubwenge mu kuri, utabara neza, ufite mu mutwe uri umusazi, nibwo wagomba kuzihagarara imbere. Kaciko kitambwe ngira ngo mwarabibonye uburyo bari bahagaze hariya. Niba UN niyo yarahagaze ikavuga ati aba bantu mubarike bagende, nuko ntimugire ngo n'izindi babazi, nta zindi babazi. Mwarabibonye uburyo bari kugenda hariya, uburyo mu by'ukuri na Monisco yabarebeye ikavuga turahera hehe twagenza dute. So rero niba baratinye, ntabwo biriya bibaho kuba baratinye.
ntekeza ko baba bari kumuhora ubusa mu by'ukuri. Naho abari kuvuga ngo yaba yafunzwe byo bagiye, amakuru mfite nuko babagejeje Kinshasa, niyo bari bafunzwe, basohoreye muri ntuza muri Demiape, niko numvise bavuga. Umuntu wabimbwiye wari uri Kinshasa niko yambwiye. So avuga rero mw'abantu mwe, iyi leta yamaze gucika intege, yacitse intege. Niba umusirikare nyirizina nka Chiko Chitambwe acika intege ingabo zose akazibwira ati mureke kurwana ntaho mwakora, n'abandi bose bafite gufata umwanzuro, bakareka kiriya gisirikare, bakareka iriya leta mbi ishaka kumarisha abantu. Abaturage yarabamaze, ishaka no kumara abasirikare. Murabizi imodoka nyinshi mugenda mubona hariya muri zitwara inkomere, imirambo, ibiki byose murabizi, ntabwo nabanza nabibabwira. So rero usibye umugani wanyu ka karengane ka kiriya k'abantu hariya, na leta nayo naho ubundi nta kuvuga ngo yaragambanye, nta kugambana kurimo, ahubwo muri we nuko yabonaga ntacyo yakora, hanyuma agafata umwanzuro wo kwirukanka n'ubwoba bwe bwinshi. Murakoze, reka twahereza abantu umwanya. Murakoze. urakoze cyane Suka. Tutaragenda nongere mbaza kandi kabazo ari wewe cyangwa ku bandi bagabo bari hano bose, mubona abandi basirikare bazoza bumva yuko abaje bari ku rugamba bahemba gufungwa, nkuko mu gisirikare habamo amataktike menshi. Iyo ubonye umwanzi azanye igitero afite imbaraga nyinshi, ushobora gukora withdraw ukajya kuja kwitegura kugira ngo ubone ukuntu uja guhangana nawe. None abandi basirikare bazoza nyuma, mubona bo bazagira motivation yo kugimva ko bashobora kugwana, cyangwa bashobora gufata icyemezo cyo kuba baje igihe babatumye hariya muri kariya gace bakwemera kugenda, bakaba bafata icyemezo cyo kwiyunga na M23. Ubibona gute muri analyse zawe? Ndagira ngo abaga muranga dufatikanye gutekereza kuri iryo jambo, niwe nkabansubiza. Urakoze cyane mwana Beve, urakoze cyane kuri iki kibazo cyiza. Njyewe nk'umuntu bibona uko mbibona rwose, ntabwo wamyutingaho gatoya kuko ndi kumva ariko zamamaye. Urakoze. Nkavuga ngo ku bwanjye uko mbibona, nta morale nimwe ishobora kuba, nubwo bazana iza ingabo zivuye muri Amerika cyangwa se zivuye hehe, izo arizo zose ntacyo zishobora gukora hariya. Mu by'ukuri ngira ngo murabizi, bambe n'inyamerika mwarazibonye, bari aba mercenaires n'abaki bose bagiye baza, bavuga ko ari abantu barwanya intambara nyinshi zikomeye ariko baratsinzwe. So rero nta mbaraga mbona ku bantu bose bashobora kuza baje kurwanya M23 cyangwa se morale. Ikindi navuga nk'uko wari ubivuze, nuko mu minsi iri imbere, nabibabwiye, mu minsi iri imbere hagiye kuba intambara, ibico nk'uko biri gukuba cyangwa se aho biri kwerekeza, intambara zigiye kuva muri Nord zijye n'ahandi. Niziva muri Nord rero, muribaza ko muratekereza ko aho Nord yose izaba irimo bare bagabo y'uwacu, muratekereza ko nibagera hariya aho noneho buriya hari izindi ngabo? Mureke mbabwire, mwari muzi ko hariho abasirikare bene wacu cyangwa se bamwe batwumva badashobora kuzanwa ku rugamba bitewe nuko bitewe n'ibibazo biba biri hariya, hanyuma noneho bakazana bariya bene wabo bitewe nuko bazi ko aribo bantu bashobora guhandaho. So rero niba basangaho bari n'abariya bene wacu, niba tabica icyo ni kimwe, ikindi baziyunga noneho banafashe n'abandi bari baratinye kwiyunga na M23 bose bazi, kuko ni benshi tuzi bari muri kiriya gisirikare cya leta babuze uburyo bakivamo, ariko benshi tutavuga n'amazina. So rero abo bose nabo bagiye kuzavamo, nibamara kuvamo biyunge na M23 kubera ko bazabonye umwanya, ndetse nabo ngabo bashimyeho cyangwa se bahanzeho kuri izo ntambara barimo Chiko Kitambwe n'abandi bazirwanye, nabo bazabona ko nta kindi basigaranye, bagiye bafatanya n'abandi kwiyunga na AFC hamwe na M23. Murakoze, nizo analyse zanjye. Urakoze cyane Suka Nangayi. Reka twumve Nyundo narangiza arakurikirana na Twigwano na Kingdom na Sniper. Murakoze, baje n'abasobaganga abari kuri iyi mihanda, sinzi nabo ari kunyumva. Turakumva cyane. Murakoze. Hari ikibazo warubajije, se ahari abandi basirikare nangwa se izindi ngabo
rizumva abakiongozi bari gufungwa bari kugira gute hari bo bazagira imbaraga zo kurwana bazagira umuhati wo kurwana ni iki ngicyo nahishagira ngo wenda nintereveneho ikigaragara ubundi igisirikare kigirwa n'ikintu kimwe cyo bita umoja ikintu bita umoja ni ikintu gisobanura umwe niyo ngo imyambaro ni imwe ingendo ni imwe commandment imwe ariko tugiye hariya iwacu usanga hariya ari akajagari nuvuga ngo nta umoja ihari kuko hariho Wazalendo hakabaho Wagner hakabaho mercenaire w'umurundi hakazaho Tanzania hakazaho barasadeki bose bateraniye hariya kandi bose ugasanga kujya kuri front line imwe urumva umwe azakomandinga mu cyongereza undi akomandinge mu giswahili undi akomandinge mu gifaransa nuvuga ngo Congo yabaye nka Tour de Babel uriya munara w'Ibabeli kuko umwe yasabaga itafari akazamura icyondo usabye icyondo ndakamuzanira ikitari cyo nuvuga ngo hariya nicyo kibazo cyahabonetse ikindi harwana determination gukunda igihugu ariko barakuzanira umwana uvuye hirya no hino muri Congo ko hangana hanini akagera muri Nord Kivu barakubwira ati no akaba ati la tête n'a pas de pièce de rechange monsieur ngewe wacu ntabwo ari hano ni mu Banyarwanda rero twiseka uriya mujenerale wenda nuko yanafunzwe nuvuga ngo nta ngabo afite zirujya ku rugamba zirwana kubera ko nuvuga ngo umusirikare ntabwo sinibaza uburyo Wagner ifata mu mafaranga angana kuriya umusirikare akamuhemba amadolari 100 nayo ntamugereho ukajya kumva amatangazo ari gusohoka mu baturage atireka tugomba gukoteza amafaranga y'ibiribwa by'abasirikare ikigaragara harimo inzara iteye ubwoba kandi umusirikare kujya ku rugamba ntabwo ari nkatwe kuko umuco wacu tugomba kwihangana harimo gufunga umukandara ugakomera ugashikama ukajya ku rugamba nyine kuko aba ari iwanyu ni kwa so ni kuri gakondo yanyu kwarwanira no kwamenera amaraso ntabwo baba burimo nkaba ngiyewe icyo nshaka kuvuga ko hariya muri ziriya ngabo ikintu gihari cyamaze kugaragara nabivuze no muri space z'ubushize bwana minisitiri icyo gihe yari yahostinze aravuga ati se ahari icyerekezo cya ziriya ngabo ni iki icyo mbabwira ni uko n'ubu ngubu kiriya cyerekezo ntaho kiri kuko barwanira ahatari iwabo ntabwo ajya kuzanira umuruba ngo aje kurwanira hariya ntabwo ahazi ntabwo agomba kuhamenera amaraso yego nubwo hitwa ngo ni muri Congo ariko si iwabo ntabwo uriya musirikare rero yajya gupfa agapfira hariya yewe niyo bazana n'ingabo za hehe n'izahitirere za kera ngo zirwanire hariya ntizashoboka kuko kiriya gisirikare nta umoja gifite nta muhundo uhari nuvuga ngo hariya abasirikare bo bagiye bagira amasezerano akabije kugira ngo ikigenge nagise ko ari ibikabyo ko ari ukikirigita ukiseka aho Chiko yavuga ati uyu munsi Rucuro nyihaye iminsi 4 turatugeze Bunagana biri potinge nangwa ashakiye bahungire kigana arayivuze ngo ntabwo arahura n'umuriro wa nyawo ariko igiye kuzahota ariko ikigaragara cyo nuko atigeze ahota ahubwo akizwe n'amaguru akagenda imbere y'igihe kubera ko nta ngabo yari afite zo kurwana yego suko yarazibuze ahubwo cya kindi cya umoja kiranga ingabo nta cyari kirimo nta n'iki kirimo ahubwo mwitega ibindi biri inyuma ndumva ngo ubu M23 tugiye kugenda ahantu hasejije intambara zazi hariya zisanga zirugera ku musozo ikindi ahago ari Chiko kitambwe nyina wafunzwe ahubwo hafunzwe benshi cyane bari hariya abaregiment militaire bari bahagarariye rwa rugamba abari bafite mu maboko finance y'amafaranga gutanga ibyo kurya ku basirikare bose bafunzwe ikigaragara bajya ngo iyo umutwe urwaye ibirenge ntibyashobora kugenda urumva rero niba nyiri umutwe bamuhereyeho ariko munibaza gukorera umuntu uburyo utagukunda dore imyitoranyizo ni muribuka ejo bundi yari etat major w'ingabo z'igihugu barangije baramudegrada sinzi niba hari cyo bita imitation and discipline nagaze niba baramukorera imitation kugira ngo yari umwizerwa gisegeti simbizi ni yari umutego warashatse gutamo Chiko kitangwe akona ko nta kandi kantu tugomba gutekerezaho kuba wari muri ofisi ufite biro uhagarariye ingabo z'igihugu cyose barangiza kujya guguta muri rashyamba rya Rwindi ako kantu sinziramo gatekerezaho mu nakareba mbona ko ari uburyo bwo gusa nk'aho bagiye kwicecekesha ari amajenerale yose hari kugira ngo gisegeti ibyo ashatse kugeraho abigereho kuko urumva niba muri amajenerale afunzwe kandi mu minsi mikeya yari chef d'etat major wari uhagarariye ingabo urumva ko ari ikibazo ni ikibazo gikomeye ni ikibazo kigaragaza imiyoborere mibi ni ikibazo kigaragaza kudahozaho kw'igisirikare cya Kongo nuvuga ngo ejo bundi batoye igihano cy'urupfu narabivuze ati umuntu ukiri butware wa mbere ni Chiko kitambwe
none aragiye ibyo navugaga ejo bundi muri stress none dore karabaye. So rero icyo ngiye nagarukaho impamvu zirangabo zitarwana, impamvu zinirukanka n'abandi bashobora no kwijoininga n'abandi bashobora kugira n'intege nkeya bashobora no kutajyana muri M23 ariko bagatoroka akajya no mu bindi bihugu. Ni ukubera ko ingabo ubu ngubu nta mbaraga zifite kuko nta muhundo uhari wa gisirikare uhari. Sinibaza ukuntu umusirikare ajya kwifata selfie ku rugamba arakunywa itabi arakuvuga ubusa aho ngaho. Ni ukuri reka nzahubwo twitege ibiri inyuma kuko ibigiye kuba byo byatangiye kuba bamugana minisitiri ngo imvura igiye kugwa nyinshi, yari imirabyo inkuba zigiye kuboneka kuko aho uzajya hagera byasanga bagiye kare. So rero ngewe mbashimira rwose n'uyu wakoze express y'aka kanya kugira ngo wenda tugire icyo twabivugaho mu nyunganizi yanjye nangwa se nk'icyo gitekerezo cyanjye natanga muri aya masaha n'icyo ngicyo kandi murakoze. urakoze Nyundo. Iyo abasirikare badafite umoja ntabwo ashobora kubasha gutsinda urugamba, nkuko urugamba rutsindwa n'umutima kandi rutsindwa n'ubumwe. Reka twumve abandi bakurikiyeho, nimba ari Twigwaneho, nimba ari Kingdom sinzi, nibarangiza akurikiyeho Snap. Twigwaneho wafungura mike. Twigwaneho uratwumva? Twigwaneho